tubahaye ikaze ku ishuri TV isoko y'ubumenyi bugezweho. Iyi ni yacu no mumaze kumenyera aho mwungukira nyine ubumenyi bugiye butandukanye ku ikoranabuhanga rigezweho muri iki gihe. Dufite amagurupe ya WhatsApp agiye atandukanye duhereremo, ariko kandi rimwe na rimwe uba wibaza uti ese birashoboka ko abantu bari muri groupe ya WhatsApp nshobora kubahagarika mu gihe wenda nateguye nk'ikiganiro runaka, akaba ari ngiye wandika mu gihe nyine abandi bagakurikira, hanyuma narangiza gutanga ikiganiro abandi bakaba bashobora kubaza ibibazo cyangwa bagatera commentaires zigiye zitandukanye. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane tugiye kurebera hamwe hano ku ishuri TV. Tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora guhagarika abandi bamambure, abandi banyamuryango ba groupe ya WhatsApp, ukabima uburenganzira bwo kwandika mu gihe runaka, ndetse ukaba ari wowe wandika niba ari wowe admin, cyangwa se ukemerera aba admin bose kwandika mu gihe nta wundi uba ufite ubwo burenganzira. Ibyo rero bizagufasha nk'uko nari mbivuze muri cya gihe wateguye nk'inama cyangwa ikiganiro runaka. Murabizi neza hari amagurupe ya WhatsApp ategura ibiganiro bigiye bitandukanye bigamije gufasha abari muri izo groupe kunguka ubumenyi ndetse no gufashanya imirimo ibintu bigiye bitandukanye. Nibyo rero tugiye kurebera hamwe ahangaha. Uraza kubona uburyo ushobora guhagarika abandi banyamuryango ba groupe ntibagire icyo bandika mu gihe runaka, ariko nubishaka wongere ubasubize uburenganzira bwo kwandika. Ntabwo kubima uburenganzira ari ukubima burundu, nabyo ushobora kubikora kuko ni wowe muyobozi wa groupe, ariko kandi ushobora no kubaha uburenganzira mu nyuma y'igihe runaka. Reka twifashishe groupe imwe wa WhatsApp. Murabona aha dufite amagroupe menshi, kadufatiriya ya mbere yitwa Ishuri TV Leak Limited New, hanyuma turebe uburyo ushobora kwima uburenganzira abandi banyamuryango bari muri groupe akaba ariwe wandikamo. Urabona ubu ngubu buri munyamuryango wese yemerewe kwandikamo, niyo mpamvu muruzimo inyandiko cyangwa se message zigiye zitandukanye nyinshi. Murabona ko buri wese apostinga uko abishaka. Urakanda hejuru ku mutwe w'iyi groupe, ubundi urahita ubona ahantu handitse group settings, ubundi wemeze. Mara kwemeza barakwereka utuntu dutatu: hari edit group info, hari send messages, hari na edit group admins. No kuvuga urajya hari ahanditse send messages. Icyo tugiye gukora ni kubuza abantu bose. Murabona hari harimo ngo all participants. No kuvuga buri muntu wese uri muri iyo group yemerewe kwandika message. Twe rero tugiye guhindura noneho ku buryo uwandika message abari umuyobozi wa group wenyine, abandi tubime uburenganzira bwo kugira icyo bandika. Turakanda hariya, hanyuma dukuremo all participants, tushyiremo only admins. Nkuko nari maze kubisobanura, no kuvuga ngo admin wenyine niwe uraba wemerewe kwandika muri iriya groupe. Niba ba admin ari benshi bo rwose n'abayobozi ba groupe barakomeza kwandika muri iyo groupe, ariko niba admin ari umwe, ubwo umenye ko ari wowe wenyine usigaranye uburenganzira bwo kwandika muri iyi groupe ya WhatsApp. Nkuko mubibona hariya hahise hahinduka all participants, hahise hahinduka only admins. Ndetse nijya no muri groupe ya WhatsApp, nusubira inyuma gatoya ukajya muri groupe ya WhatsApp ukareba, barahita bakubwira munsi. Murabizi neza iki umuntu akunze gukora kuri WhatsApp, bahita bakimubwira barakubwira ngo you changed the group setting to allow only admins to send message to this group. Bivuze iki? Bivuze ngo umaze guhindura settings cyangwa se umaze guhindura imikorere y'i groupe, wemereye aba admin bonyine kuba bashobora kohereza message, abandi ntabwo babyemerewe. Ibi rero niba ari ikiganiro wateguye, niba ari inama murimo, akaba hari abantu ushaka ko ari bo bandika gusa ntugire message z'uruvange, ni kuriya ubikora. Kubikuramo urongera usubire hahandi twaciye, hanyuma ujye kuri send messages. Nurangiza hari handitse only admins, usubizemo all participants, ubundi ubwire abanyamuryango ba groupe uti ngaho mwongere mwandike niba ari commentaire mufite, niba ari comments, niba ari ibitekerezo bigiye bitandukanye mufite cyangwa ibindi bibazo ku byo maze kubigisha. N'urugero niba wari uri kubigisha, no kuvuga ngo ubahariya ubu basubije uburenganzira bwo kugira icyo bandika nk'uko mbere byari bimeze. Ibi rero ushobora kutabasubiza uburenganzira hagashira n'icyumweru cyangwa n'ukwezi, ni uburenganzira bwawe. Aha rero nubwo buryo
buboneye nibwo buryo bwiza, cyangwa se nibwo buryo nyine abenshi bibazaga ati ni gute nshobora kwandika muri groupe genyine niba ari nge admin ubundi abandi bagakurikira ibyo ndimo kubabwira. Nibi rero mukomeze mukurikira izindi video ziri hano ku Ishuri TV, hari video nyinshi zigiye zitandukanye zishobora kugufasha kunguka ubumenyi ugiye butandukanye. Niba kandi mwifuza amahugurwa ku ikoranabuhanga kuri programu zigiye zitandukanye, jya ku rubuga www.training.rw kugira ngo ubashe kwiyandikisha kuri zimwe muri programu zikoreshwa mu ikoranabuhanga, ubundi tugufashe haba online haba no kwitabira amahugurwa agiye atandukanye ategurwa n'ikigo Label MS Company Limited kizwi mu gutanga training hirya no hino mu gihugu. Ngira ngo ni ibintu byoroshye cyane, ujya ku rubuga www.training ubundi ugahitamo programu imwe muzo ushaka kwiga, hanyuma duhita tubibona muri systeme tukaguhamagara tukakubaza tukagusobanurira byinshi kuri iyo programu wahisemo. Niba kandi ushaka kujya muri groupe ya WhatsApp aho uzajya ubasha kunguka ubumenyi bugiye butandukanye, twandikire kuri ya nimero nyine mumaze kumenyera, ni 0782 4 3 1 6 8 8, ubundi tugushyire muri groupe aho waba uherereye hose, waba uri mu bindi bihugu cyangwa n'ahandi, ubundi ukurikirane amasomo agiye atandukanye ku ikoranabuhanga. Kandi like, subscribe n'umusanzu ukomeye kugira ngo dukore n'izindi video zidufasha twese. Murakoze.